akaba amakuru avariye mu karere ka Rubavu atubwira yuko yaramaze igihe kinini cyane arwaye mugabo rero Vigure ubundi yitwa Mungu Gitaida wamenyekanye ku izina Gitiada azwi cyane mu mupira ku izina rya Vigure yitabye Imana n'umugabo uzwi mu mupira w'amaguru mu Rwanda kuko Figuri kuba yarazwi cyane nk'umutoza wagize akaboko gakomeye mu kuzamura impano z'abakinnyi bazwi hano mu Rwanda nk'ifoto umuvandimwe yadushyiriye kuri YouTube urabona akazeru buriya ni Haruna Niyonzima Figure yagize uruhare rukomeye mu guha amahirwe kuzamura impano nyinshi zo muri karere ka Rubavu akazizamura akazigeza ku rwego mu by'ukuri tubamenya nk'uko tuzi Haruna Niyonzima tuzi Muhajiri tuzi kapiteni w'ubu ngubu w'ikipe y'igihugu Amavubi Djihad Bizimana Viguri yitabye Imana yaramaze iminsi yarwaye bivuga ko yararwaye cancer birangiye rero diyo imuhitanye nuko mwifuriza iruhuko ridashira birumvikana nakababaro ku ba sportif surtout cyane kuri aba bagabo abatubona kuri ku mafoto bari abana yakozemo abagabo abari abana yabakozemo abagabo yabakozemo abakinnyi kuri ubu ngubu bakinira ekipe z'igihugu ekipe y'igihugu amavu kuri ifoto murabona nka Jacques Tuyisenge kuri YouTube channel abari mu bari kuri cyo ni Jacques Tuyisenge kera tutujeze twa Marseille twaje kera ibijya abana byo gukinisha abana bigitangira hangaha za bibiri amajuniora menshi babahaga tujeze twa Marseille Viguri ntago ari izina David twatindaho cyane ni izina rizwi mu mupira w'amaguru ku kazi gakomeye yakoze cyane cyane ariko byumve cyane ahubwo nuko turakinnye kuri archivage umuntu nk'uyu yarakwiye kubazwi mu gihugu n'umuntu utangiye no gukira umupira ngiyewe biramutse ari nibitero intambwe kubateye imbere b'umuntu nk'uyu nguyu ni Rubavu burya hari naho mwamwo bakiraga statique sito kubivuga bimwe na bimwe ku buryo nk'iyo foto cyangwa stati Desire aba n'umuntu yajya yicaha akayibona akavuga ati n'umuntu ni muntu ki ariko bizwi cyane nabo yahinduriye ubuzima kuko yari dedié cyane muri gahunda ya development urumva idafite na kimwe nakwemeza ntashidikanya ko yanayikuraga mu gihambaye ariko iyo passion ndetse no kuba akunda ko kazi ibyo wabihamirizwa neza n'abakinnyi batandukanye yareze buriya ni muri ibi ngibi tuvuga ngo aba Brezilien ngo bavukire ubavunaye hose dore ubundi nta wabura no kuvuga ko fondation yari uno mugabo fondation Brezil y'irubavu niwe wayitangije so shehe kaze no mugabo rero tuzi neza kandi naye wayibona niyo wakwandika amazina makiya niyo babazi wenda agiye amenyekana cyane mu gihugu ariko benshi benshi bamuvuga ibigwi so ariko umugabo agira itangirira rye n'ubundi n'igihe ryiherezo ubwo iherezo rye ryari ryo ngiryo nta ruhukire mu mahoro gusa wasigara wese aramutse avuga nka Vigure twaba duhirwa kuko mu ba sportif yakoze akazi gakomeye kandi gakomeye cyane nyumbona nko kuri toujours development muri kare gace birashoboka ko aba afite ubushobozi cyane cyane bagiye bamuca mu ntoki ko wenda bagira nk'akaturunwa mini turunwa y'abakiri batoya kuri kategori runaka bakayimwitirira buri ntuzi buri sezo si tu ku bana bakiri batoya ni kesi yo kubyorganiza kandi nzi ko abaturiye muri kare gace barabikunda cyane hari nibyo bajya baorganiza ako sidiki habayo nk'agaturunwa Vigori fiya ashobora kuba gashobora kuba keza cyane okay turunwa ni gikorwa ariko buriya byaba byiza bakomerejeho bakubaka icyo bita umuragiwe
gukomerezaho kuko ibyo byose bizamo fondation bintu byose bizamo ariko ubwo ubwo ni ikizamini kuri mwe mwese murati bigwibye urumva murati bigwibye buryo umuntu yagiye bakorera ibyo bintu bitandukanye nta kindi mu mwitura uretse gukomeza iyo fondation ndetse na gahunda yakoraga kubera ko niba ya mwaragize chance yo guca mu maboko ye mukagira icyo mugeraho buriya ndazi neza ko ya mu nyigisho yabigishaga yarababwiraga ati muzakomereza uruno rugamba buriya Desire bisa nabi cyane iyo mwebwe mwagaburiwe mukarye mugahaga ariko mukumva ko abinyuma bo ntanda bagira ruva aho niho bipfira cyane cyane mu kumwiza mu gushyira mu gaciro ibyo yakoze abo yareze nawe bari bakwiye kumukorera mu ngata yabyaye benshi mu mupira mukomeze mu byara abandi nta kindi buriya nicyo mwamumariye message nziza cyane pe cyane kabisa na kindi rero ubwo no kumwifuriza iruko ridashira kandi tugakomeza n'umuryango we muri rusange ntabwo ari ibihe byoroshye iyo kubura uwawe kubura umubyeyi kubura inshuti n'umuvandimwe muri rusange ubwo abo yareze namwe rero pole sana ndibaza n'umuryango mugari wa sporo cyane cyane igice cy'umupira w'amaguru kigomba kumuha icyubahiro akwiye kuko yagize yashyize itafari rye cyangwa yashyize itafari rye mu byukuri ikomeye ku iterambere ry'umupira w'amaguru ubwo rero abantu nibakomere ubushize nabonye urubambyigwe rwo rwahirukaga mu karere ka Rubavugwa rwamusuye ikipe ya Gasogi abayobozi bayo barangajwe na KNC nabo bari kumwe icyo gihe bigaragara ko yararwaye cyane ndetse baza no kumuba hafi bakomere rero bakomere muri rusange muri ibi bihe bitoroshye barimo icyo rero Sport Talk de Plateau ntago ari inkuru nziza duhereyeho ariko nkubwire yuko Skol turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu benshi batandukanye tuza kuba turi kumwe muri iki kiganiro mujyi wa Kigali turi kumwe n'Inyange Industries uruganda Rwanda Farm turaza kuba turi kumwe na Jardia Group no uruganda rukora pampers z'abana izi ngizi nazo zitabazwa n'abana mu buzima bwabo bwa buri munsi turi kumwe na Rwanda Farm birumvikana turi kumwe na Manifa Printing House abanyamwuga limited abo bose rero benshi mu bafatanyabikorwa tuza kuba turi kumwe muri iki kiganiro Plateau yuzuye shehe hari umuntu wambwiye ngo kuwa gatandatu ngo aragutumye uzaze wicare wige ku mahoro kandi ngo uvuge yego vuga yego yego murakoze cyane umuntu se ninde umuntu aba ngo umbwire shehe kuwa gatandatu kwa tumiwe saa 12 mu mahoro aze yicare yige kandi avuge yego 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 abizi ko ntabwo ujye ubeshye